ikaze muri iki gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatatu 2026 biramutse bite ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Igikuba cyacitse ni ihuriro rya M23 aho ryatangaje ndetse rigahakana yuko ritigeze riva mu bice bimwe na bimwe byagiye bigaragara ko bari babisohotsemo. Ese uno muvuno ni gatiki uramenya akantu ku kandi umenye uko situation ihagaze, ni mu gihe kandi ibi byose biri kuba ari uburyo bukomeye cyane bwo kuba M23 bamaze gukora ibyatunguye abatari bakeya muri Nord Kivu, ndetse maginga ya sahinga ibintu birakaze muri Plaine de Ruzizi. Ese bimeze bite? Byifashe bite? Ni imirwano ikomeye yabaye ku munsi w'ejo, bityo igatuma yigarurira uduce tugiye dutandukanye muri zone ya Masisi ndetse na za zone ya Rucuro mu mpera mu ntangiriro za Rucuro, n'ubundi ubwo ni mu rugabano rwa Rucuro na Masisi, aho ubona yuko M23 yamaze gufata ubwirinzi karundura mu bice bigiye bitandukanye ndetse no kubaka urukuta rukomeye, kuko bamaze kuvumbura abawazarendo n'abaFDLR mu kwinjira mu mujyi wa Goma. Ni mu nkundi rero ku murongo wa telefone turi kumwe n'umuroko Informa aduide nido ade situation uko ihagaze, nanjye ndababwira uko situation ihagaze y'uburyo ki abasirikare bagiye bava mu bice bigiye bitandukanye ari uburyo bwo kubimura kugira ngo bagende bajya mu bice bigiye bitandukanye kugira ngo bakora ubwirinzi karundura. Ni munyemerero tuze turebe page nsha isohotse muri iki gitondo umenye akantu kukandi. Reka rero mbanze ngushimire nkwifuriza amahoro y'Imana yose mu kubana natwe. Ikindi kandi nawe kiza kuri Kigali News bwa mbere na kindi usabwa uretse gukanda subscribe bityo ukiyongera mu muryango mugari wa Dayima kuva makuru acukumbuye kandi yizewe. Ngiye muri kumva kandi mugiye gukomeza nyandi Jamia umugisha. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Bwana Bizima. Bwana Bizima, waramutse neza? Yego waramutse. Yes, mbere wende yuko tujyana kuri frontline uranyemerera tubanze turebere hamwe umuvuno AFC yakoresheje kugira ngo igaragaze ko yavuye mu bice bigiye bitandukanye, ndetse ukabigaragara yuko bamaze kubihakana. Ni ibyatangajwe ndetse byagiye bica ku mbuga zitandukanye, aho umutwe wa M23 urwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wahakanye amakuru avuga ko watangiye gukura abarwanyi mu bice bimwe byo mu burasirazuba bw'igihugu ugenzura. Ni mu mpera z'icyumweru nibwo ibinyamakuru byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byatangiye kwandika ko M23 iri gukura abarwanyi mu bice byo muri teritwari ya Rubero, aho bita za Runyasenge, Bukununu, Musia, Katondi na Kipesi, bakimurirwa muri Aribongo, Kirumba na Kanyabayonga. Ibi ngibi rero bikaba byahakanywe n'irihuriro rya AFC M23 bidasubirwaho, aho bavuga yuko maginga ya nta gahunda yo kuba abava muri ibi bice. Ibi ngibi rero bikaba bigavuga ko ari icyemezo itangazamakuru ryatangaje ko cyatewe n'igitutu Leta Zunze Ubumwe za Amerika iri gushyira kuri AFC M23. Mu itangazo ryashyizwe hanze na guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru Elasto Bahati, yahakanye iby'aya makuru avuga ko ikiri kuba ari ugusimbuza ingabo. Iri tangazo rivuga ko ubuyobozi bw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru buhumuriza abatuye mu ntara yose ko ibikorwa biri kuba ku mirongo y'urugamba ari gahunda isanzwe yo gusimbuza mu gisirikare cya AFC M23. Ibi bitandukanye n'ibihuha byatijwe umurindi n'imbuga nkoranyambaga by'ubutegetsi bwa Kinshasa bigamije gushyira abantu mu rujijo no gutera ubwoba ababayeho mu mahoro n'umutekano. AFC M23 yihaye intego yo kurinda abaturage bose ikibi hatitawe ku cyaturuka hose. Guverineri Elasto Bahati yasabye abaturage gukomeza imirimo yabo uko bisanzwe. Bwana Bizima, ibi ni ibyagiye bitangwa kandi nawe wagiye ubyumva. Ibi biraduha icyizere kihe nk'uko wagiye utubwira ko n'ubundi ari umuvuno AFC ishobora kuba itaragiye iva mu bice
urabona ari iki kiri gukurikira? Ni uburyo bwo kujijisha FARDC, akaba ari nayo mpamvu batangiye kubona umusaruro mu bice bigiye bitandukanye. uko bisa kose hari ibice yavuyemo kandi byeruye cyane cyane bijyanye n'aka gace ka Ruberu ndetse no muri Warikare hari uduce isa naho yarekuye, ariko mu bijyanye n'ibi bice bindi byagiye bivugwa muri Masisi ndetse na Karehe, urabona ko bitari iby'ukuri kuko ibice byose bya Minova n'ahandi hose n'ubu bugenzuzi bwa M23 bugihari, kandi ubona ko ari ibice birimo hagati by'ingenzi. Ntabwo waza gutanga ibi bice byo hagati bafite ibice biri kure muri Masisi cyane, bakabaye basiga muri biriya metero 30 babara ko basiga inyuma. Ni uburyo ubona ko babikora, ndetse hakabaho no kwibeshya cyane kuri FARDC cyangwa se indi mitwe ya wazalendo, uburyo baza muri ibi bice ugasanga bahuriyemo n'ibibazo, nk'uko ubizi ko no muri kano gace ka Minova ku munsi w'ejo hashize nabwo ariko byagenze, harimo abaturage bitwaje intwaro baza mu izina ryabo bwite bihinduye nk'indi mitwe ishaka gukora ku giti cyayo, nyuma yo kumva ko M23 iri busubiza ku gace, kandi bari babonye ingabo zijya mu mirimo itandukanye ya patrouille, bayumva ko ubwo babonye imirongo y'ingabo zivuye muri ibyo bice, ariko ku munsi w'ejo baje gusa naho bahurira n'ibibazo, bose nta muntu n'umwe wabashe kuhasimbuka bacika, kuko bose barafashwe. Ubona ko rero ari ibice yasize, ariko hari n'ibice itaravamo kandi idashobora no kurekura cyane, bijyanye n'icyerekezo birimo kandi n'akamaro ubona ko bibafitiye. Yes, Bwana Bizima rero ku munsi w'ejo biravugwa yuko Ngururu yabaye Tombe, ndetse n'agace k'ingenzi kari kamaze iminsi kayoborwa na FARDC ko muri Masisi bita Kazinga. Wambwiye ngo n'ubundi aka gace ijoro ryose imirwano yari imirwano, ariko magingo aya kari mu biganza by'ihuriro rya AFC M23. Niko kuri cyangwa wabimbwira ngo uri mu bitotsi Bwana Bizima? Oya, niko bimeze, ni uduce bigaruriye, ndetse ubu bari kugenzura, kandi ubona ko operasiyo igikomeje cyane, kuko babaye nk'aho mu gihe bari bamaze barasubiye inyuma batakabarizwamo, basubiye inyuma ari inkubiri ikomeye cyane, ku buryo koalisiyo byabaye nk'aho biyobeye, ndetse babashije no kwishwiragiza cyane, kuko bigeze mu bice bya kure kandi yagiye mu bice bitandukanye, kuko ntabwo bagiye mu cyerekezo kimwe bitewe n'uburyo barashwemo, kandi ubona ko barashwe n'ingabo zabyiteguye nazo zari zimaze kwiyegeranya ari nyinshi. Ni ikintu ubona ko rero bashaka gusa naho baberekeza cyane kwinjira muri za pinga, ku buryo badashaka ko baguma muri biriya bice bijyanye no gushakira umutekano tuno duce, ubona ko bari barahinduye ibirindiro byabo, kandi ni agace gafite tere mbi cyane y'imirwanire, ku buryo cyane igice kibashije kuba kigenzurwa n'umwanzi kuri buri ruhande, kugira ngo ubashe kukisubiza bisaba imbaraga nyinshi, biba bigoye. Yes, Bwana Bizima rero mu yandi makuru biravugwa yuko ihuriro rya AFC M23 ryongeye gukora udutendo dutandukanye muri Plaine de Ruzizi. Maginga ya ukaba wanyohereje message umbwira yuko imirwano yatangiye mu masaha ya saa 12 ku munsi w'ejo, ndetse ukaba unambwiye yuko maginga ya urusaku rucyumvikana. Byifashe bite saha ingi Bwana Bizima? Yego, ni ikibazo kijyanye n'imirwano yatangiye ku munsi w'ejo ku gicamunsi ndetse bunije, ubona ko utamenya icyo FARDC yashakaga cyangwa ingabo z'u Burundi, kuko nizo zari ziri muri ibi bikorwa. Babaye nk'abakora imirongo igera muri 6, ibiri mu gice cy'epfo usatira Urusizi, zari ingabo z'u Burundi, ndetse no munsi y'umuhanda hari indi mirongo 2 nazo ari ingabo z'u Burundi. FARDC nayo ifite indi mirongo 2 hejuru y'umuhanda. Ni igikorwa bakoze mu masaha bwije, kandi bigaragara ko koko bashobora kuba bari batunguranye, ari operasiyo bari bagiyemo ku ruhande rwa M23, barebye ibirometero bagezemo cyane, kuko urabizi mu bice byo ku mirongo y'imbere ku rugamba buri ruhande ruba rufite OP zibarebera kure,
ku buryo babonera ikintu mu birometero nka 2. Baje gusa naho batanga amakuru rero mu birindiro, haza kubaho ikintu cyo gukoresha imbunda z'umusada. Ntabwo bahise badivasinga, ahubwo bashubije iyo mirongo yari isa naho ije muri operasiyo, yari n'imirongo miremire cyane, baza gusa naho bayirasaho n'imbunda z'umusada cyane bikomeye, ndetse ku buryo ari amasasu yamaze umwanya kandi yari afite imbaraga nyinshi zikomeye. Byaje kuba ngombwa ko FARDC nayo isa naho isubiza ayo makompora ku rwego rwo hejuru, nayo ikoresha imbunda z'umusada. Rero biza kurangira bijyanye no gutinya amasaha bari basatiriyemo y'ijoro nta kwatakana kubayeho, ariko muri iki gitondo cy'uyu munsi nabwo bibyutse byumvikana ko harimo urusaku rw'amasasu ndetse n'imbunda nini, ku buryo ntawe uramenya neza icyerekezo cyabyo ndetse n'uburyo imirwano isa naho itangiye muri iki gitondo n'uyitangije. Ariko urabona ko ari imirwano mishya yadutse kandi ikomeye, igiye gusa naho abantu batangiye kuvuga ko ibintu bishobora kuba bihindutse cyane muri Uvira, ko cya kintu bari bamaze igihe basa naho bikanga buri wese atinya bishobora guhita bishyirwa mu bikorwa, akaba ari nk'aho ariyo finale yaba igiye kubaho muri uyu mujyi wa Uvira. Yes, Bwana Bizima rero ndumva wenda tudatinze twasa nkaho tugushimira kugira ngo n'ubundi ukomeze ugubwe neza. Update zo nakagaruka. Yego, murakoze cyane. Yes, namwe rero nagira ngo dukomeze turebera hamwe uko situation ihagaze, ndetse nuko ibintu byifashe ishusho rusange, n'ibikomeje kugenda biba ndetse n'ibikomeje kugenda biragaragara yuko ibintu byahinduye isura, ndetse bamwe bakomeje kugenda bibaza niba koko Amerika iri bubashe guhagarika AFC M23 mu bikorwa bigiye bitandukanye biri muri ibi bice bigiye bitandukanye. Ni mu nkundi rero mbashimire, mbifuriza amahoro y'Imana mwese mo kubana natwe. Ikindi kandi update zo nakagaruka, murabizi turi mu updating results, murabizi igihe zisohokera mu kanya mu masaha make cyane, muramenye uko byifashe ndetse na results zavuye ku mirongo y'imbere y'urugamba hano muri Plaine de Ruzizi. Ano ni amakuru aba araye mu gitondo cya kare, ni biba byaraye mu ijoro ndetse niba biri kuba muri uru rukerera rwa kare. Ni mu nkunde rero tubifuriza amahoro y'Imana, twihanganisha bikomeye abarwayi ndetse n'amari muri zone y'intambara. Ciao, Imana ikomeze ibane namwe.